murakoze cyane nitwa Nyamutera Joseph ndo mu pastori kandi nyobora umuryango rabagirana ministries abantu benshi bari batumenyereye mu murimo w'isanamitima ubwiyunge no murimo tumaze imyaka myinshi ubu rero twari tugeze mu gihe cyo kwibuka ubushuro ya 2026 iyo tuza kuba turi muri bwa buzima busanzwe w'abanyarwanda mu minsi ibiri cyangwa itatu ibanziriza icyunamo tujya duhamagarira amatorero tugibutsa inshingano yo kufasha mu rugendo rw'isanamitima n'ubwiyunge cyane cyane muri ibi bihe byo kwibuka turazi ko igihe cyo kwibuka ari igihe abanyarwanda benshi bongera gusubira mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi bagatekereza ibyabayeho bimwe babibona mu mashusho ibindi bakabyumva mu maradiyo bigatuma umuntu wese agira umwanya wo gutekereza ku kwibuka no kukumva nanone rwa rugendo ububabare se cyangwa se cya gikombo yagize akagira umwanya wo kugitekerezaho cyane rero ibi muri iki gihe ni igihe cy'icyunamo kivuriranye nuko abantu benshi bari mu ngo kubera gahunda dufite yo kwirinda gukwirakwiza virus ya COVID-19 rero ntabwo byatubuza nanone nk'amatorero gukomeza inshingano yacu kuko birashoboka ko mu gihe nk'iki kubera ko abantu bose basa n'aho batari guhura kenshi abantu cyane cyane abarokotse Jenoside bashobora kujya mu nzu kimwe n'abandi bose ariko nanone nibimubuze nanone kugaruka kuri ya mateka no kwibuka kandi ubwo kwibuka bikaba byamutera nanone gutonekara no kubabara ariko akababara ari wenyine utekereze nanone kuri ba bapfakazi bamaze kugira imyaka myinshi akaba nta buzukuru afite mu nzu akaba nta muntu afite wo kumufasha wo kumubwira ngo komera ihangane rero n'abandi bose wenda bajya mu nsengero bakahabona ijambo ryo kubahumuriza no kubakomeza abo bose rero ayo mahirwe nayo bafite kubera ko turi mu gihe gisa ukunguka rero nashaka kugira ngo tutaza kwirengagiza niyo mpamvu twashatse ko nibuze binyuze mu itangazamakuru nk'uko twabishishikarijwe na CNLG twakomeza kwibukiranya amatorero ni inshingano yacu yo gusana imitima yo gufasha abantu tubomora ibikomere ndetse tunabunga no muri iki gihe ibyo byakorwa gute nk'uko ibindi byose bikorwa ntekereza ko tubizi cyane cyane mu itangazamakuru ko amatorero yose amadini yakoze uko ashoboye kugira ngo adatakaza abantu bayo abantu bashyizeho imbuga zigamije kubwira abakristo ubutumwa bwiza bwa bundi busanzwe ku cyumweru ku minsi yindi ku isabato baganira n'abakristo babo kugira ngo babibutse ijambo ry'imana risanzwe ryo kwihana gukiranuka kwezwa ariko nanone tubihuze n'iki gihe kuko izo platform cyangwa se ubwo buryo bwose bukoreshwa bwanakoreshwa no muri iki gihe cyo kwibukwa igihe cyo kwibuka ariko nanone dutanga bwa butumwa n'ubundi bwo kwihanganisha barokotse bwo gufasha abantu kuzirikana urugendo rwo gukira kubafasha ijambo ryo kubabarira se ijambo ryo gukira ibikomere nabwo twakoresha izo platform kugira ngo dufashe abanyarwanda muri iki gihe cyo kwibuka hari ikindi nanone kiri sa naho cyihariye ubu bikorwa byinshi uko bizakorwa abantu bari mu ngo ni ukuvuga ngo bizaba ari gake cyane aho umubyeyi papa n'umumama n'abana be bazaba bicaranye kuvuga ngo ibiganiro n'ibitambuka bizaba ngombwa ko babirebera bari hamwe ubwo rero ni igihe noneho twaba dufite umugisha wo gusubiza bya bibazo abatoya bajyaga babaza bati Jenoside ni iki ese byagenze gute wowe wari uri hese ese ingaruka bigufiteho ni izihe ese ngewe ibi bintu byabaye ni iki nakuramo bya bibazo bikomeye abantu bajyaga batinya kuko umuntu yajyaga abona igihe nk'iki kibaye wenda akavuga ati ngiye ndi ku kazi cyangwa nagiye mu biganiro abana bagasigara mu rugo ubu ngubu rero ntabwo byakunda kuko twese turi hamwe rero bitubera umwanya wo gutanga bya bisubizo bigoye mu gihe abatoya badufashije ibi rero byakabaye bishoboka kuko ibyo bisubizo byakabaye bishoboka niba twe ubwacu twarafashe wa mwanya wo gusuzuma aho tugeze kegera imana muri bwa buryo bwo gusenga
tukabona abo tuganiriza tukabwira ibikomere byacu tugakira yewe twabari nabo baduhemukiye Imana nidushoboza kubabarira nibwo twaba dufite n'ubuhamya kuko biragoye kubwira umwana mutoya udira ibyo nakorewe dore ukuntu nahemukiwe ariko noneho inkuru ikarangirira noneho umwana yavuga ati hanyuma noneho inkuru ikaba ari inkuru y'igice ariko Imana yaradufashije gatera za ntambwe zindi zisigaye ahandi umuntu yavuga ati ariko nabonye abantu baranganiriza ndakira nagiye gusenga numva ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu aruhura imibabaro akiza intimba akiza agahinda nanjye ndakamutura ndakira none Imana inshoboza no kubabarira iyo nkuru niyo mwana yakumva akumva ibyo twita ngo ni conclusion ari aho bipfundikiye atari ibintu bisigaye nyine bitereye aho ngaho umwana agasigara yibaza ngo none muri iyi nkuru njyewe ndi ari wowe ubwawe nawe ndabona ntabwo ugeze nanjye ndi hehe nako rero twakaya umuntu utarakira ni urugendo biterwa n'impamvu nyinshi zatuma izi nzitizi zose zagiye ziboneka zikurwaho ariko nicyo twifuza ko dukira noneho no muri bya biganiro bitangwa tukabona uko dusobanurira abakiri batoye amatorero rero uretse n'ubutumwa hari ibindi bikorwa twari dusanzwe dukora ibikorwa byo gufasha abarokotse igihe twajyaga tubasura tukabaremera tukareba ingaruka barimo hari abari mu bibazo bikomeye barasenyewe inzu wenda babonye nyuma nayo iravirirana ubwo twagendaga arabagirana nibyo bikorwa twakoraga cyane gukangurira amatorero tugafatanya tukajyana tugasana cyangwa se amatorero ubwayo akagenda agasanira nk'umuntu inzu yari imaze gusenyukiraho cyangwa se uwarokotse wagize ibindi bibazo muri izo ngaruka wenda ibyo bikorwa ntabwo byakunda muri iki gihe ariko nk'uko n'ibindi ubundi bufasha bwose buri gutangwa ntabwo bibuza ko binyuze kuri mobile money cyangwa n'ubundi buryo umuntu yatekereza nk'uko umuntu hasi warokotse urimo ngaruka zikomeye cyane amwohereje amafaranga 2000-3000 ariko na message na ya message ivuga ngo ihangane humura turi kumwe no muri iki gihe kugira ngo utaza kurangarira muri virus gusa umuntu agasigara ari wenyine aya mateka yose akamurusha imbaraga none yahahamuka ari mu nzu wenyine bikagenda gute rero niyo mpamvu n'ubundi muri bwa buryo bwacu bwa bw'itumanaho dushobora gukoresha WhatsApp tugakoresha SMS telefoni se cyane cyane umuntu ari umupastori ushobora gukoresha telefoni ugahamagara kanaka ibi bihe bumeze gute ko byajyaga bigira tushobora kuza none ubu ngubu urumva twagufasha iki twagusengera gute ibyo nabyo birashoboka nubwo abantu batari imbonankubone ibyo rero ni ibisanzwe bikorwa mu cyunamo ariko ubu ngubu dufite izo nzitizi zose reka rero twe kwirengagiza cyangwa se twe guta inshingano yacu ibikorwa byose bijyanye n'igihe cyo kwibuka igihe cy'icyunamo reka tubigemo uburyo buri creative ku bijyanye n'igihe turimo nyuma yaho rero tuzareba nidukomorerwa tukasubira mu gusura no kugenda ubwo tuzatekereza no ku bindi bintu bisanzwe ibyo bintu tukadusanzwe dukora nabyo byazashoboka ariko nyuma y'uko gahunda ya leta twemerewe gusohoka ariko muri iki gihe reka twe kwiyamiza inshingano nubwo butumwa twari dufitiye amatorero duhaguruke twinjire mu bikorwa byo kwibuka dufashe abantu mu gukira ibikomere tubafashe kuruhuka mu mutima tubabwire ngo mukomere turi kumwe tubihanganishe muri iki gihe nubwo hari iki kibazo cya covid 19 abanyamadini murabagira inama barakoresha izi approche kugira ngo babashe nibura kuko murabizi ko insengero zirafunze kuba accessinga biragoye hanyuma noneho ko bya bisanzwe nakobeye insengero zifunguye approche zirabizihe murabagira iyihe nama njye ntekereza ko ku muntu uwo twita umwungeri cyangwa se umushumba agendana n'igihe kandi igihe uko gisa niko kimutegeka ubundi tumaze iminsi nanjye ni umupastori nyoboye itorero dufite abakristo bajya kugera hafi ku 1000 ntabwo abantu bose wenda kubageraho bishoboka ariko abantu kubera ko ibihe byahindutse n'abapastori benshi nabonye barashyizeho za groups WhatsApp bakafungura uburyo za YouTube bakoresha noneho bakabwira abantu babo za link kugira bati muze mudukurikirana nabonye Florent ariya kuri Église Vivante ariya Kabuga bonabo muri ADPR n'abadakora mu buryo bw'ubuhanga arabakoresha uburyo butoya uburyo bwa kuri WhatsApp akagira audio
akoyereza abakristo be noneho bagashyiraho n'uburyo bwo kubakurikirana bakoresha telefoni. Rero abantu bose siko bari bafite izi mbaraga mu ikoranabuhanga, ariko n'ubundi wavuga ngo nta buryo na bikeya bishoboka, bose barakangutse ubona baritabiriye ikintu cyo gukoresha ikoranabuhanga. Uko rero bababona abakristo babegera muri bwa buryo, ni nako bashyiramo n'iki kibazo cy'abarokotse, icyo kwibuka igihe cy'icyunamo. Ubutumwa ntekereza ko ubutumwa n'ubundi busanzwe batanga ku butumwa, reka mvuge ko iki cyumweru turimo nicyo bita ngo ni icyumweru gitagatifu. Kuvuga ngo turangije icyumweru cy'amashami, turimo turagenda twibuka urupfu rwa Yesu no kuzuka. Rero ntekereza ko kubihuza ni iki se kindi bavuga aho ngaho kuri za nkoranyambaga n'ahandi hose bavuga message batanga ni ubutumwa, ntabwo bavuga COVID, ntabwo ariyo bigisha kuri mu bakristo bigisha ijambo ry'Imana cyane cyane rijyanye n'igihe turimo. Ntekereza ko binahuriranye neza muri bwa buryo bakoresha n'ubundi ubutumwa, noneho bashyiramo imbaraga ubutumwa bujyana no gukira ibikomere cyane cyane ko biri no kujyanirana n'urupfu no kuzuka kwa Yesu. Rero kongera kwerekana ubugome, kuko urabona abantu uko bishe Yesu, kwerekana ubugome n'icyo bushobora kugeza abantu, kwerekana uburyo Yesu yanyuze muri iyo mibabaro yose, ariko tugaragaza ko impamvu yabyo cyane cyane umusaraba ari igisubizo ku bantu bose bababaye. Ntekereza ko ari content n'ubutumwa n'ubundi bwinjiye muri bwa bundi basanzwe batanga muri bwa buryo bushyashya bakoresha. Ntabwo sindumva umuntu wenda kwigisha COVID se niyo bigisha se, bigisha n'ubundi ijambo ry'Imana. Icyo rero turi kwibutsa ni uko mu gihe nk'iki uburyo byajyaga bikorwa mu gihe abantu babaga badakumiriwe, noneho kontenu uko bagerageza kuyadapta n'icyunamo, aba ariko bikorwa ariko bikozwe noneho muri za bwa buryo basigaye bakoresha bwa WhatsApp n'ibindi.